Nsanga yamaze, mana wenda nsanga yashyize ku kadege. Yewe zata, yewe arara, ndatsinzwe nanone, aragiye we, barayajyanye akagahamba k'akadege. Mana yanjye, mana yanjye, mugabo wanjye Batista, kugiye kuzatuma nsara, kugiye kuzanyikoreza amashashi. Babarira umbwire ngo nyibe telefone kugira ngo ngere ujye kugurutsa bya bihamba ngo ni indege. Oya, bet iraryoshye kandi nari ngiye gutsindira nka miliyoni, ni ukuri. Batista, ntabwo ushaka kuzanyikoreza amashashi muri ntuzi. Reka Batista, ngire. ntabwo ushaka kuzanyikoresha amashashi muri Kanombe yose kugira ngo mbone n'abaye umusazi. Reka nkoreshe 1000, 1000. Mva nkubwire, mana yanjye, mana Akira, yanjye, koko, ibaze ubu ufate telefone nicare unterete undyoshye ryoshye ngire ngo ibintu bimeze neza, telefone yanjye urayigurukanye. Akira, nari nkoreshejeho 500. Ubu se umbabarira umbwire, urabona uzagera kuki? 500 si makeya. Urabona uzagera kuki utambeye? Reka kunsakuriza. Wakoze uturimo tw'amaboko ukareka gushakira ubukire bwihuse ujya mu tudege koko. None ko nari ngiye gutsindira miliyoni, ubu koko wari kuza kumbwira ngo nyaguheho? Uyameho wanyibye, ubu se turaburarira iki utambeye? Batisi, urashaka kunyikoreza ishashi? Genda Urashaka uhahe. kuntoreshereza amashashi? Ziba.